Data we. Yewe muhu, ubaye iki? Ubaye iki muhu? Ubaye iki? Ubaye iki? Mombasa, Nairobi we. Ubaye iki? Wanyoye ibiki? Mbega umukobwa ufite amabuno! Ubaye iki? Ayayay. Komana, umukobwa se umubonye he? Ariko ubanza amavunikiye we. Ese ndi kureba uriya mukobwa duhuye azamumfashira. Umukobwa ufite Mombasa, Nairobi. Abaye iki? Mumfashira, ndabona uriya Abaye muhungu iki? ntazi icyo abaye. Byuka. Byuka muhungu. Ndabonekewe. Byuka. Byuka muhungu. Data we. Mwandira hano we. Dore mvunitse ari wowe nzira. Ubaye iki se? Akugize ate se? Akugize ate? Akugize ate mukobwa? Data Ko we. ni Akugize ate se? zamugize. Umukobwa ufite inyuma heza. Kanongere ndebeho nubwo ndi gushenguka nciye. Inyuma heza se niho hakugushije? Cyangwa wasaze? Ah, ngaho rero reka nigendere, ndabona ngo usigire uno mukobwa asigara usigara umubaza icyo yari abaye, yerekana ikomereza urugendo ubwo mbonye yego. Urakoze rwose. Ako si uko tugusanze uryamye aha, wari wabaye iki? Mubizi se ko twari duhuriye hariya ruguru? Twari duhuye n'izamukiye. Buriya nakomeje kureba inyuma hawe heza, mera nk'uri mu munyenga, nshiduka nguye muri iriya rigori iri hariya ruguru. Inyuma hanjye mu mugongo se? Reka da, hasi y'umugongo. Noneho agatelefone kanjye sinzi ukuntu nkigwa kabaraye hepfo iyi ngiyi, ngize ngo nzanzamutse nza kugafata, mbaranguka hariya, dore nguye ahangaha niho munsanze, ariko ndahashiriye. Uravunitse? Ndatari wenda nzagira amahirwe nongere nkubone uhagaze, nongere mbone aho inyuma hawe heza. Noneho wankunze? Ni icyo utabona se? Nagukunze rwose. Wowe se? Nanjye ndabona ntakibaye nagukunda. Iryo jambo rigeze ku mutima kabisa. Erega ushaka umushaka asanga umweko urekuye. Ah, erega worosora wabyukaga. Imana Ni nyiramubande ihamagaye indi. Ye.